ariko tuba twagiye gusura rero umuganga ubwo barwaye kizwa nk'amarobo abantu baba mu ijoro umuntu niba yatsindiye isoko akaguha akantu ugatera imbere ngo ni icyaha kurya akantu se ni icyaha umva n'ikintu wifite kashi zawe ntawuzi kugenzuraho ngo nimushaka umwana umujyana ku mazi ngo ni ikibazo ngo nimushaka umwana ngo ntabwo wanywa akantu ariko si ibyo hari ibintu bitari umuti ukikorera farumasi ukambara itaburiya ubundi yamara gukora umuti ukayiha keya ukayitera imitoma ariko icyo gihe ufashe imana nka mugenzi wawe reka mubwire ejo bundi nagiye ahantu mbwiriza iteraniro isoje mpita mbwira umushumba waho nawe ati nazamuye amavuta y'iterano nanjye zamura yagombaga kuyazamura yemwe nimwumve ijoro rirakuze kandi urenda gucya twebwe tujya kwiga mu rungano nuko mwiyambura imirimo y'umwijima ahubwo mwambara intwaro z'umucyo tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo turi inyangamugayo no muri sosiyete barabizi ntugakabye nawe tudakora iby'isoni nke tutirari icya cumi na gitanu mukwiye kuba mutagira ishyari rimwe iteraniro ntibanafashe mudasinda mudasambana ariko ibyo tubikora amaso y'abantu atakureba kuko mu minsi y'imperuka hazaba ibihe birushya abantu bazaba birarira bazaba bakunda imiya abantu bazaba batumvira n'ababyeyi babo n'ubwabo batuzura bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zabo yewe sinanduye n'abakijijwe njya no kwiga erega Davide yarakijijwe cyane agerayo mwibuke ko ndumva nongeye kugura muri ibi bihe umwanzi satani yadukanye andi mayeri kugira ngo ayobye n'intore niba bishoboka muri ayo magambo uri iyo myitwarire nuko rero nimube maso mutazasangwa mutiteguye none tubigenze gute mwihane muhindukire ibyaha byanyu bibabarirwe hanyuma ariko njye nataye indangagaciro za gikristo nkorera ibyaha hari ikintu kibabaje mu isi ni ukubona iby'abakiranutsi ukabibona ku bakiranirwa cyangwa abakiranutsi ukababonaho iby'abakiranutswe ni hano rero uhindukire ibyaha byanyu bibabarirwe iminsi myiza ibona ukwiza ituruka ku mwami imana none se njye ndatsindwa pe njya mbyubaha ariko urambwira ko wakizwa gutyo uri mu isi nta mukiranutsi uba ahandi hatari mu isi dukiranukira hano mu isi twazajya mu ijuru ni ijuru hajyaho abakiranutsi aravuze ngo twihane duhindukire reka duhindukire ibyo twakoraga tubireke ahubwo wadusiye uhindukira ni uko nguko oya ni uguhindukira mu mutima tukongera kwiyunga niba ahubwo tuhaca mu buzima ariko ninyizwa neza zuzuye umwuka wera wari waramuzuye ahubwo ni uko yagiye bitewe n'ibyaha byawe imana ibabare ibere no kuba nanjye ndihamye n'abakozi imana ibabare twongere musubire ku rupapuro amen guhamagarwa na Yesu kenshi umwita umwitabe harugirijwe amen ubuye umunsi jya
Yes, I'm
ukwiriye kwaguka mu isi. Wigisha abigishwa bawe winjire mu irembo ryo guha data icyubahiro. Ubwa kabiri urababwira ngo bazajye basaba ngo ubwami bwa data buze. Aho basabure nabo bagira bagahanura batarabanuza. Neza kabisa. Oh,
Kandi agufitiye urukundo rutagereranywa.
Yeah.
kavukire yacu ntiyatwemereraga kuba abo turibo uyu munsi kuko umutima w'imbabazi imana ifite umuseke waraduka kavukire yacu ntiyatwemereraga kuba abo turibo uyu munsi Oh, yeah.